Umukecuru Mukandere Beatrice w'imyaka 56 y'amavuko yakodeshaga inzu yo kubamo mu mudugudu wa Jambere mu kagari ka Karambo ni mu murenge wa Gatenga ho mu karere ka Kicukiro ubwo Radio TV 10 yageragaho yarasanzwe abawe n'umuryango we ugizwe n'abantu bane urimo n'umusaza bashakanye w'imyaka 68 y'amavuko twasanze inzu yabagamo iriho ingufuri uyu yaratubwira uko byagenze kugira ngo nyiri inzu afate umwanzuro wo kubata hanze sinaraye mu rugo naraye hanze kubera nabuze ubushobozi bwo kwishyura nyiri inzu Mwere hanze uko byandendekiye ku munsi weje byari ibintu bibabaje cyane nari nabuzaho nerekeza nashatse kugenda ndeba abantu ntanuba ntabasigana bo ntasiga umutware wanje imaze kunyobera ubwo ngubwo ndavuga ntereka mpowe sinagera handi njya ubwo naraye hano hirya ubwo ni ibintu byanuwe nabo abana bari bari hano abana bose nibo babinyanure babijyana hari njye sinari nahari Habyano babishyira kuri umuturanyi nge nari nagiye muri makeya. Kubera gahinda nari mfite nibaza aho ngiye kwangarira. N'ikini gakinshi mukecuru Beatrice arasaba abayobozi kumufasha gushakaho kuba kuko ngo nta bushobozi bakwibonera cyane ko ngo bigeze kwemerwa kubakirwa icumbi n'akarere ka Kicukiro ariko amaso akaba yaraheze mu kirere. Abayobozi bw'akarere ka Kicukiro bari baranyemereye ahantu bita irusheshe. Irusheshe tujyayo dukora imiganda. Turangije gukora imiganda banadukorera n'amabati batunyuza no ku mateleviziyo n'ubundi nari uwa leta ntibarengize nagira ngo rero leta y'ubumwe yongera indwaneho mbashe kubona ho nikwangara mu gihugu n'umukecuru abayobozi narabegereye negereye ku murenge wa Kicukiro negera na Mabure ahubwo ndazamuka njya ku karere mbona umuyobozi witwa Rishane nawe turavugana ati nimutegereze Icyifuzo cy'uko umuryango wa Beatrice wabonerwa icumbi kiranatangwa na bamwe mu baturanyi be uyu ni nawe wamufashije kuba mubikiye udukoresho twe kugira ngo tudakomeza kwangizwa n'imvura Leta ishoboye yabasubiza ibyabo ariko nyine mu gihe bitarashoboka babubakira baba babakodeshereje Ubuyobozi bw'umurenge wa Gatenga bwadutangarije ko ikibazo cy'uyu muryango batari bakizi ariko ku murongo wa telefone Emmanuel Mugisha uyobora umurenge yavuze ko bagiye kwihutira gufasha uyu muryango kubona aho gukinga umusaya Ibyo byose ntabwo umuturage yarara hanze nuko ubwo amakuru yataramenyekana ariko iyo tubonye ikibazo nk'icyo ngicyo tukabona mu by'ukuri koko nta miryango yindi afite yo kumufasha turabakodeshereza nyamavu nakubwira ngo tumenye amakuru yatije kuri cyane ikibazo hanyuma dushaka igisubizo Uyu muryango w'abasheshe akanguhe batishoboye ukomeje kubunza karago mu gihe ngo bari bafite aho kuba habo bwite muri uyu mujyi wa Kigali nyuma ngo leta iza kubategeka kuhimuka haranasenywa babwirwa ko ngo bubatse mu gishanga igitenkeke n'uko ubuyobozi bw'umurenge wa Gatenga bwiyemerera ko butari buzi imibereho y'uyu muryango Pacifique na Kirutimana TV 10